mutima wanje haratuje nzagukunda kugeza gupfa iyo dutandukanye igihe gito komeza kugutekereza ndagusengera buri joro ko tuguma. Iyo ndirimbo umaze kubona yakozwe na AI, ibintu byose ni AI, audio na video byose ni AI yabikoze. Guys, ikintu gitangaje nuko indirimbo nk'ingi igaragara nawe ushobora kuba wayikorera, ni nabyo tugiye kurebera hamwe muri iyi video. Guys, abantu benshi barabizi yuko kugeza kuri ubu ngubu AI imaze gutera imbere mu bintu byinshi, no mu muziki ntiyasigaye, kubera yuko abantu benshi barabizi ko kuri ubu ngubu ushobora gukora indirimbo yuzuye ukoresheje AI, ifite instruments zitandukanye mu njyana zitandukanye ukoresheje AI. By'umwihariko ishobora no gukora indirimbo mu Kinyarwanda mwagiye muzumva. Hari n'abagerageje kuyikoresha barimo kundeba, ndabizi ko harimo abantu bamwe na bamwe barimo kureba iyi video bakoresheje Suno. Ibyo byo gukora indirimbo ikaza ari audio byo abantu benshi barabizi, ariko noneho ikintu tugiye gukora muri iyi video cyo kiratandukanyemo gatoya, kubera ko tugiye gukora indirimbo ariko nanone ifite na video, kandi byose bikoreshejwe na AI. Guhera ku ifoto, guhera ku kintu cyose kirimo mu ndirimbo kiraba ari AI. Tudatinze rero reka dutangire video yacu mbereke uburyo AI irimo gutera imbere. Guys, tugiye gukora indirimbo igaragara, ubwo turaza kuza gukenera video. Video turayikora gute? Turayikora dukoresheje ifoto. Iyo foto rero tuje kuyishaka hano kuri ChatGPT. Guys, ChatGPT itanga amafoto nayo, ariko amafoto ya ChatGPT y'abantu biba byoroshye kumenya ko ari AI. Kandi turashaka gukora ifoto bigoye kumenya ko ari AI y'umuntu wa nyawe udasa nka AI. ChatGPT rero ubwo itadukorera iyo foto, ndimo ndayibwira hariya ngo image prompt. Prompt ni amagambo ujyana muri AI runaka ufite ikintu urimo gusaba. Image prompt rero ni amagambo aguhesha ifoto. Ndimo kubwira ChatGPT ngo image prompt iri buze kuza kumpesha ifoto y'umukobwa uri kuri stage, uri guperforminga, uri gucuranga gitari, uri hagati y'imyaka 20 na 30, ufite ibisuko bya pink na black. Nyine ushyiramo ibintu byose ushaka hariya kugira ngo ChatGPT ize kugukorera prompt nziza. Ni ukuvuga ngo byashobokaga ko dufata aya magambo turi kwandika hano tukayajyana mu yindi AI direct, ariko icyiza cy'ibi ngibi nuko ChatGPT bifite ukuntu iri bubyandike mu cyongereza cyiza, ikagenda yandika akantu ku kandi ku buryo ifoto iri buze ari nziza kurushaho. Ayo magambo rero namara kuza turahita tuyajyana mu yindi AI. Guys, tayari rero amagambo yaje, ubwo nyine ni ya prompt. Ikintu tugiye gukora guys, turahita dukopiya ya magambo. Urabanza nyine usome urebe nimba nta kintu wahinduraho, uraza ukandeho cyane, uhita ukanda handitse select text, nurangiza uyikopiye. Noneho urahita ujyana mu ihe AI bita Leonardo AI. Guys, iyi AI ku mafoto irarenze cyane, kubera ko itanga amafoto meza cyane ikoresheje modo yitwa Flux. Guys, Flux ku bantu babizi itanga amafoto meza cyane. Guys, ziriya modo zindi muri kubona nka ziriya Phoenix ebyiri nazo zitanga amafoto meza, ariko bitari nka Flux. Ziriya zindi nyine uko ifoto igiye isa ni nako ifoto waba urimo gusaba yaza isa. Guys, hariya rero kuri settings urakanda, ugiye guhitamo aspect ratio. Nimba ari YouTube urahitamo hariya 16:9, ku zindi social media ukanda hariya handitse more ukabona izindi aspect ratio. Hariya rero handitse ngo type a prompt, niho turi bupestingiremo yindi twakuye kuri ChatGPT. Mu kanya nka kugumbya amafoto yawe arabaje. Guys, baguha credit 150 za buri munsi zo gukora amafoto, kandi ziba zihagije. Iyo ufite rero noneho n'ama email menshi biba ari sawa cyane.
Gusa guys mwebonye ko haje ifoto y'umuzungu, nari nibagiye gushyiramo ko ari umu black, nibagiye kubishyiramo hariya nyine muri prompt. Ubwo ngiye kongera nyine mbwire ChatGPT ibikosore. Guys prompt rero yayisiza, ndahita rero nkandaho cyane, ubundi nkande ahanditse select text, ubundi nkore copy nyijyane muri Leonardo. Guys iyo wibagiye gushyiramo yuko ushaka umu black bakuzanira umuzungu, izi AI nyine zibona umuntu zigahita zimagina ko ari umuzungu. Ubwo rero ugomba kubyitaho. Ndetse rero pastingamo hariya ya prompt, murabyibuka byose uko twabikoze, and then nkande kuri kariya kantu amafoto aza. Guys kugira ngo mpitemo ifoto nahisemo byansabye gushyiramo prompt inshuro zirenze imwe kugira ngo haze amafoto menshi, noneho muri ayo menshi nze kuza guhitamo ifoto imwe. Finally rero byaje kurangira mpisemo iriya foto ndi buze kuza gukoresha nk'umuhanzi wanjye. Guys noneho twakomeje twageze ku kindi cyiciro. Guys muribuka ikintu tugiye gukora, video y'indirimbo. Guys video y'indirimbo, niba ari video y'indirimbo turaza gukenera umuhanzi wacu ari ahantu hatandukanye, yambaye imyenda itandukanye, afite imisatsi itandukanye, kubera ko nyine ni video y'indirimbo. Turifashisha rero iyi model ya AI bita Flux Context Model, yakozwe n'abitwa Black Forest Labs. Ni narwo rubuga muri kubona ndiho, ndaza no kuza kubasigira link muri description kugira ngo namwe mube mwayigerageza. Guys iyi AI ikiza cyayo yeditinga umuntu, tuvugenda murabona nka kuriya afite guitar, mukaza kuza kumubona ari nk'ahantu ku mazi, ukaza kuza kumubona yahagurutse noneho ikamugaragaza ahagaze kandi isura itahindutse. Ibyo mu cyongereza bita consistent character. Guys ntago ama AI menshi yari yagera ku rwego rwo kweditinga ifoto ku buryo umuntu aza atahindutse, ariko iyi yo irabikora irenze na ChatGPT. Noneho ubwo rero ndimo ndandika hariya ngiriye AI ngo ituzanire umuhanzi wacu agaragara hose, guhera nyine ku mavi agaragara, n'abandi bantu b'inyuma iyi AI ndashaka ko ibashyiramo bagaragara neza. Ibi ngibi guys mbibutse ko ari ukugira ngo tuze kuza gukora video ifite umuhanzi uri ahantu hatandukanye, iza AI imuzana itamuhinduye nkuko ChatGPT cyangwa se izindi AI zose zishobora kuba zamuhindura. Wibuka gukanda kuri turiya tuntu dutatu kugira ngo urondereze credit, ukagabanya umubare w'amafoto 4. Uko ugabanya ubwo nyine uhera kuri rimwe niko credits uzikoresha neza. Noneho warangiza rero ugahita ukanda kuri kariya kantu ugategereza amafoto yawe akaza. Guys mwebonye rero ko amafoto yaje. Guys ibi bintu sinzi niba muri kubyumva. Guys iyi AI imaze nk'ukwezi cyangwa se kwezi n'igice isohotse, ariko iri gukora ibitangaza pe. Wowe ugize amahirwe yo kureba iyi video yibyaze umusaruro. Nakomeje rero gushyiramo ahantu henshi hatandukanye, ari ahantu henshi hatandukanye, muri kubibona. Ubwo nyine guys mwabonye uko babigenzaho, ujye ukandika mwahabonye, and finally naje kubona aya mafoto ameze gutya turi buze kuza gukoresha. Guys twakomeje ku kindi cyiciro. Guys byashoboka ko wowe uri kundeba ufite impano yo kwandika indirimbo, ni byiza cyane. Ubwo iki cyiciro uzagisimbuke kubera ko hano ndimo kubwira ChatGPT mwandikire indirimbo mu Kinyarwanda iri romantique. Ubwo nyine n'abandi badafite impano yo kwandika baza hano kuri ChatGPT bakayibwira ikabandikira indirimbo. Guys ChatGPT nagirame Ikinyarwanda neza 100%. Hari utuntu nahinduyemo, ubwo nafashe nyine indirimbo yamaye ndangije njyana muri Google Docs, ngira utuntu neditinga, ndangije sasa rero nahise nyijyana muri AI mukunda cyane mwese, abanyamuziki mukunda cyane, yitwa Suno. Guys tayari rero nahise nkopia iyo ndirimbo nyijyana hano muri Suno. Guys abantu bakunda umuziki AI barayizi cyane, n'umuntu utayizi nta kibazo, mushatse mwambwira nkazakora video ivuga kuri iyi AI. Guys noneho ikintu ukora utaninga on kara kantu kanditseho custom ugapastingamo indirimbo yawe, hari hasi handitse ngo song description, ushyiramo nimbara amajwi y'umugore cyangwa y'umugabo n'iyindi style yose ushaka, afrobeat byose.
ubundi warangiza ugakanda haranditse create, baguha indirimbo ebyiri. Abantu bakunda umuziki AI barayizi cyane, noneho ukumva iyo wakunze ugakana kuri turiya tuntu dutatu ukaza kubona handitse download. Gusa iyi AI bisaba kuba warayishyuye, iyo utayishyuye baguha copyright. Abafite ikibazo cyo kwishyura mwanza kunyandikira tukareba ukuntu tubigenza. Nyine babandi bashaka kwirinda copyright muze kunyandikira, indirimbo zirahari ushaka gukoresha ntibaguhe copyright. Guys, hari utuvideo ndibuze kuza gukenera mu gukora video y'indirimbo yanjye, kwa kundi ubona umuhanzi ari muri video ariko ataririmba. Guys, ko tuvideo turadukora dukoresheje Pixverse AI. Guys, niba mubishaka mumbwire nzabakorere video kuri Pixverse n'izindi AI zikora amavideo zikoresheje amafoto. Hano ndashyiramo imwe muri ya mafoto twakoze, ngiye haranditse ngo image or text, nindangiza mbwire iyi AI icyo nshaka ko uwo muntu akora, ubundi nkande haranditse create. Iyi AI baguha credits 60 zo gukoresha buri munsi, waba ufite email nyinshi bikarushaho kuba byiza. Nama nagira buri muntu wese ukoresha ama AI jya loginga in ukoresheje Google, nibyo byihuta kuko nta kindi kintu bakubaza. Rero nagiye nkora utuvideo twinshi dutandukanye kugira ngo nzahitemo utwo nkoresha nkoresheje iyi Pixverse. Guys, noneho hari ikintu dukwiriye kumenya. AI turi bukoreshe dukora iyi video, ikora video ikoresheje audio k'amasegonda 20 gusa. Turakenera gukata indirimbo yacu kuko urabizi nyine indirimbo ibirengeje amasegonda 20. Urazana rero kuri website yitwa Audio Trimmer. Guys, ibintu byose ndakoresheje muri video ndaza kubisiga muri description. Nurangiza numara kugera kuri website urashyiramo indirimbo yawe, urangiza uyikate, ubwo nyine uragenda ukata amasegonda 20. Nurangiza rero kande download, hanyuma usavinge nyine iyo ndirimbo ari amasegonda 20, hanyuma uze kuza kuyijyana muri iyo AI. Iyo AI rero nta yindi bayita Hedra AI. Guys, noneho urakanda kuri kariya kantu, kuri kariya gasaraba, ubundi ushyiremo indirimbo yawe ya indi nyine wakase y'amasegonda 20, ntuyarenze kuko nuyarenza ntabwo biri bukunde. Nurangiza kereka warayishyuye, nurangiza ukanda haranditse character ushyiremo ya foto. Nurangiza sasa rero hari hasi urashyiramo ibyo ushaka ko umuntu akora, ariko ushobora no kubyihorera biterwa nyine. Hari igihe rero uri buze gushaka gukoresha iyi Hedra bakubwire ngo ntago bikora, birashoboka cyane. Umuntu uri buhure n'ikibazo kimeze gutya ambwire mwereke ukuntu ashobora kubikemura. Hariya hasi wandika ibyo ushaka ko uwo muntu washyizemo akora, ni ukuvuga ngo uwo muntu arimo kuririmba nyine nibyo nanditsemo, hari ibyo byonyine biba bihagije. And then negereza ko video yanjye iza. Guys, iyi ngiyi ikora video ikoresheje ifoto na audio gusa. Nuhure n'ikibazo cyo kuyikoresha ndahari, unyandikire ndakwereka igisubizo. Hari impamvu ntabivuga muri video ariko igisubizo kirahari ku bantu iyi Hedra iri bwangire. Guys, rero video yaje kuza ni iyi ngiyi. Ni wowe nifuza sinshaka undi mu mutima wanjye haratuje, nzagukunda kugeza gupfa. Guys, rero naje gukora ama video menshi nkoresheje iriya Hedra, n'akandi gace ko kuri iriya ndirimbo. Nza gukora utuvideo twinshi cyane, ntago twabishyira muri video byose, video yatinda. Ndangije rero utwo tuntu twose ngenda nduhuza na twa tuvideo nakoze nkoresheje Pixverse, biza kurangira indirimbo yanjye ije imeze gutya. Ni wowe nifuza sinshaka undi mu mutima wanjye haratuje, nzagukunda kugeza gupfa. Iyo dutandukanye igihe gito, komeza kugutekereza.
nzagusengera buri joro ko tuguma